Iyi ni radio y'ijwi ry'Amerika. Ndabasuhuza kandi bahikaje makuru yacu ya mu gitondo ku ijwi ry'Amerika muri kumwe na Venuste Nshimiyimana. Amakuru yacu turahera mu karere k'ibiyaga bigari, nyuma turaze gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda no guhera isa 12 n'ikiganiro dusangira ijambo. Kuri wa gatandatu hizihijwe umunsi mpuzamahanga w'amahoro ku isi, umunsi umaze imyaka 16 wizihizwa mu Rwanda, bitangijwe na Marie Claudine Mukamabano. Umunsi mpuzamahanga w'amahoro ku isi twebwe nka kukindiwe muri kukindiwe Wide Way Exist Foundation twawizihije kubera ko dukunda amahoro, dukunda gusakaza amahoro kandi tuzi agaciro k'amahoro abanyarwanda. By'umwihariko nkanjye wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, nzi iyo ni amahoro ahari uburyo umuntu aba mu mibabaro. So twizihije umunsi w'amahoro rero kubera ko muri gahunda zacu tugomba gusakaza amahoro ku isi, amahoro mu bantu duturanye, amahoro mu byo dukora, no kugira amahoro mu myumvire yacu kugira ngo twiteze imbere amahoro ku giti cy'umuntu. Uyu munsi rero mu biganiro twagize kuri Zoom byo kwimakaza umuco w'amahoro, twari dufite abantu twaganiraga cyangwa se abantu twashimiye kubera ibikorwa byiza by'indengakamere bakoze nk'abantu. Twabahaye awarde twise Peace Champion, abatsinzi b'amahoro cyangwa se abasakaza amahoro, harimo Sheri Makire, umucika ku cumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Sheri Makire mu buhamya bwe yatanze yavuze ko yahungiye muri Saint Paul, akava muri Saint Paul, hari ibice bitandukanye yagiye ajyamo, ahantu yagiye ahungira. Noneho avuga ko muri Jenoside we Imana yayibajije icyo agomba gukora, noneho Imana ikamubwira ngo rekera kurira, humuriza abantu banjye. Misiyo yo guhumuriza abantu, yo kwigisha kubabarira, yo kubabarira we ku giti cye yayihawe muri mu gihe cya Jenoside iri kuba. None se niba Imana yaramusabye guhumuriza magingo aya kuva muri 1994, ahumuriza ate ayo mahoro, ayatanga ate aho atuye? Sheri Makire atanga amahoro atuye, yigisha abacitse ku icumu kubabarira. Afite na organization yitwa Esperance, aho yigisha imiryango kubana neza birinda amakimbirane cyangwa se kubafasha kwirinda amakimbirane kugira ngo abana babyaye babeho neza. So afite ya organization afashirizamo iyo miryango. Ariko se nkawe by'umwihariko Mukamabano, mbwira amahoro kuri wowe, urambwira uti jyewe ndi umucikacumu, ariko se amahoro kuri wowe uyiyumva mute, uyatanga ute, wumva uri umunyamahoro ku rugero rungana iki? Njye ndi umunyamahoro ku rugero rurenze 100%. Nkunda amahoro, nkunda ibyishimo, nkunda urukundo, kubera ko mbihabwa na Yezu. Tuvoma mutajya bikama, uburyo nyatanga uretse kubabarira narababariye abantu banyiciye, uburyo nyatanga mu buzima bwanjye bwa buri munsi mbanza nkayisakazamo, noneho nkayafashisha abandi kutega amatwi abafite ibibazo kugira ngo mbagire inama. By'umwihariko muri kukindiho nashinze mfashijwe n'Umwuka Wera, tudufasha abana b'imfubyi, turira abana amashuri bagize ibibazo, dufasha abagore batawe n'abagabo babo, tubahumuriza kandi tubaha amafaranga yo kwihangira imirimo, ndetse n'imfubyi zifite ububasha bwo kwihangira imirimo nabo tubaha inguzanyo dukuye muri banki y'imfubyi. So nsakaza amahoro, mfasha abantu batandukanye mu bikorwa byo kwiteza imbere no guhumuriza abandi baba benda kwiyahura. Abo bantu mukorana muri kukindiho mu Rwanda batuye mu turere dutandukanye, mu mirenge itandukanye, mu tugari dutandukanye, mu midugudu itandukanye, amahoro bo bayasakaza bate muri bagenzi babo? Amahoro nabo bayasakaza bagendera ku ngingo za kukindiho, kubana neza, kwirinda amakimbirane, ndetse no gufasha abantu bakoresheje imbuga nkoranyambaga, babafasha kwibyaramo ibisubizo by'ibibazo bafite mu buzima bwabo bwa buri munsi, nabo bahumuriza abandi. Kumbwira ko ufite amahoro menshi ukayaha n'abandi, ubu nkubwiye nti nanjye makuru ayo mahoro yawe wampaho?
Nagwawe cyane cyambere no kumenya kuri wo kuri wo Imana igufitiye umugambi urenze ubukeka. Icya kabiri no kugufasha kwishakamo ibyishimo duhereye ku byishoboye no kubyukunda. Icya gatatu tukakwereka inzira zo kugira ngo ugere ku byo wifuza kugeraho nangingimira na bibazo ufite mu myumvire yuko udashobora kubigeraho. Marie Claudine mukama bano wakoze cyane kubgaka kanyuhaye ijwi rya Amerika. Murakoze namwe muvandimwe Genocide ubiteka ba umugisha. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abadepite bo ku rwego rw'igihugu bahagarariye intara zo mu burasirazuba barasaba Perezida Felix Antoine Tshisekedi gukuraho ubutegetsi bwa gisirikare no gusubizaho ubwa gisivile inkwirambuye Jimmy Shukrani Bakomera. Izi ntumwa za rubanda zatanze icyo cyifuzo mu gihe cyo gusoza inama idasanzwe y'inteko ishinga amategeko yo ku rwego rw'igihugu yabereye Kinshasa, umurwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi nteko ishinga amategeko yari imaze kwanzura ko ubuyobozi bwa gisirikare bukomeza ku nshuro ya 37 mu ntara zo mu burasirazuba ubuzi cyugarijwe n'umutekano muke. Ubwo abadepite bagize inteko ishinga amategeko baturage itegeko ryo gukomeza ku buyobozi bwa gisirikare, abadepite bo mu ntara ya Kivu ya Ruguru, Kivu y'Epfo na Ituri birinze kwerekana uruhande baherereyemo, nyuma umubare munini wabo wemeza ko abasirikare bagomba gukurwa ku buyobozi bw'izo ntara. Aba badepite baranenga cyane gukomeza ku buyobozi bwa gisirikare, babushinja ko bwananiwe akazi kabwo kuva bwatangira kuyobora Kivu ya Ruguru na Ituri. Uyu ni depite Willy Mishiki watowe n'abaturage ba territoire ya Walikale. L'état de siège a démontré ses limites. Ubuyobozi bwa gisirikare bwerekanye neza aho buhagaze, bweretse abaturage bacu natwe ubwacu ko budashobora na rimwe kugarura amahoro n'umutekano muri Kivu ya Ruguru, Ituri ndetse n'ahandi. Kwebwe ntabwo twatowe n'abaturage ngo tuze kwicara hangaha, ahubwo ibyo abaturage badutumye nibyo dukora. Ubu ngubu icyo tuvuga nuko ubuyobozi bwa gisirikare bwavaho, nimba umukuru w'igihugu n'abandi badashaka kutwumva tuzahitamo kuva hano muri Kinshasa dusubira iwacu kwirwanaho. Aba badepite barashinja kandi ubuyobozi bwa Kinshasa gufata ikibazo cyo mu burasirazuba bw'igihugu nkaho kidahari mu gihe abaturage bakomeje gupfa abandi bahunga. Justin Bidakwira, umudepite ukomoka mu ntara Kivu y'Epfo, yumvikanisha ko ibi bitagakwiye kugera aho bigeze. Icyo dushaka kubabwira ni uko udashobora kuvura umurwayi utaramubaza haribwa. Uburwayi turwaye ni uko umutekano muke ukomeje kugaragara mu bice byacu. Impamvu tudashaka ubuyobozi bwa gisirikare ni nyinshi, kandi impamvu nyamukuru ni umutekano muke. Ubu ngubu ufashe iyi mikoro yawe ukajya mu mujyi wa Goma, Ituri n'ahandi za Walikale, ukabaza abaturage nimba bashaka ko ubuyobozi bwa gisirikare bukomeza. Ijana ku ijana bose bazakubwira ko batabushaka. Abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bo baranenga bikomeye cyane n'abadepite bo mu burasirazuba. Kuri bo ibivugwa n'izi ntumwa za rubanda n'inkinamico. Maître Wilson Twitegure wo mu ishyaka Ensemble pour la République aragira ati: tubona ibi by'abadepite bacu bakora ari inkinamucyo, bibutse kwiyororosa bwakeye, bagombaga kubikora mbere. Babonye yuko wenda inyungu bari bafitemo zishize, none bari gupressa guverinema ngikureho état de siège. Bayisizeho kubera iki? Saba député bashiraho état de siège, njyewe mbibona yuko ari distraction yo bashira mu baturage. Abaturage bo mu burasirazuba bwa Congo nabo ntibahuza imvugo ku kibazo cy'ubuyobozi bwa gisirikare bwashyizweho na Perezida Tshisekedi. Kuri bwana Kirimari Kamali, umuturage wo mu territoire ya Rucuru, abasirikare bananiwe kuyobora iyi ntara. Tukaba twasaba natwe nk'abaturage bo muri Rucuru ko guverinema yashyiraho ukuboko kugira ngo état de siège iveho. Kuva yajaho na amahoro twari twabona ntaki, dusaba ko leta y'igihugu yareba ikikora nyine tukabona igisubizo kuri icyo kibazo. Kugeza ubu ubuyobozi bw'abasirikare bumaze imyaka itatu mu ntara ya Kivu ya Ruguru na Ituri. Abaturage n'amashyirahamwe aharanira uburenganzira bwa muntu muri Kivu ya Ruguru bumvikanye inshuro nyinshi bavuga ko ntacyo bwabagejejeho. Jimmy Shukrani Bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Tugeze kumanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda.
Amahoro Imana abe kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za Radio Ijwi rya Amerika. Uyu rero ni umwanya w'ikiganiro ejo, ikiganiro mutegurirwa kandi mukanigizwa n'umuryango ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Njye muri kumva kuri mikro rero ndi Karemera Patrick Ikaze. Iterambere rigenda riza ni nako haboneka abantu benshi basabiriza ku mihanda, ku marembo y'amasoko n'insengero, ndetse n'abagenzi batega imodoka bahurira muri gare basaba abayisi n'abagenzi ubufasha cyangwa se ibyo benshi bakunze kwita gusabiriza. Ahantu hatandukanye mu mujyi wa Kigali no mu yindi mijyi mu ntara hakunze kugaragara abantu basabiriza mu mihanda, ahanini baba biganjemo abagore n'abana. Usanga rimwe na rimwe basaba abagenzi bari muri za gare cyangwa ku marembo y'isoko basaba amafaranga ndetse n'ibindi. Abandi nk'abagore usanga bahika abana bakajya mu nzira zinyuramo abantu benshi kuva mu masaha ya mu gitondo kugeza nimugoroba bagenda basabiriza bitwaje ko bafite ubumuga cyangwa se ibindi biba zo bitandukanye. Mu byukuri yo witegereje neza harabusanga kuko basaba ku nzira bababaye koko. Mu rugero twavuga nk'abafite ubumuga bwo kutabona cyangwa ubumuga bw'ingingo nta maboko cyangwa amaguru bafite ku buryo bagenda bacungwa mu tugare n'abana babo. Nubwo gufasha kandi no gutanga ari ubushake cyangwa umutima ukunze ubikora, hari bamwe mu basabiriza usanga barangwa n'imyitwarire idahwitse yo kutanyurwa n'ibyo bahawe cyangwa se mu gihe badahawe usanga buki nabi abatabahaye bakababwira amagambo abasesereza. Yewe kandi hari n'abo usanga basaba basa n'abahata umuntu kugira ngo abafashe. Abantu bamwe na bamwe usanga batakira neza uyu muco bakinubira uburyo abasabiriza batanyurwa n'ubufasha bahawe. Hari n'abashimangira ko burya ngo kubaha ari byo bibatiza umurindi urundi ruhande, ariko ugasanga hari n'abandi bavuga ko kubima ari ukugirira nabi umuntu ubabaye. Tuti rero bakunze ibikiganiro ejo munyemerere nakire mugenzi wacu Ishimwe Honore atugezeho inkuru irambuye kuri ingingo, twumve n'icyo amategeko avuga ku muco wo gusabiriza. Kiganiresho turi mu kigo gitegerwamo imodoka mpuzamahanga kizwi nka gare ya Nyabugogo. Abantu n'urujya n'uruza, iki kigo kikaba kinyuramo byibuze ku munsi umwe abantu babarirwa mu 600. Turi kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti hari bamwe mu basabiriza batanyurwa n'ibyo bahabwa cyangwa se utabahaye bakamwuka inabi bakoresheje amagambo akarishye arimo ibitutsi, kubatega iminsi ndetse n'ibindi. Bamwe mu bagenzi bagiye kutubwira uko bafata iyi myitwarire, kuko bavuga ko hari igihe umuntu asaba kuko ababaye, ariko nanone hakaba n'abasabana uruhato. Hari n'usaba utamuha agahita gutuka, hakaba n'uwuhaye uwo nawe ntanyurwe akavuga avuga ati se ko ntaye make. Urebye rero ntabwo rwose ari byiza, gusa hari usaba ubona ko afite impamvu rwose afite ikibazo ukaba wamuha. Ariko ikibazo nuko abantu bose basigaye babira bigize nk'umwuga, ugasanga n'udafite ikibazo arasaba. Ntabwo ari byiza rero rwose urebye. None se muvandi ufite ikibazo ubasha kumumenya ukamubwirwa n'iki? Urabona ho umuntu w'impumyi ushobora kumureba nk'impumyi atambaye net kubona ko ari impumyi pe, ukaba ngo wa muntu iyo namuhaye ntagawe yagutuka. Ariko hari ushobora kwihinisha akaboko akicazwa ku muhanda akiterurishwa abana, urumva ngo uwo niwe ari muri babandi ushobora guha akaba yagutuka ngo umuhaye make agasigara cyangwa navuga nabi. None se kuri wowe ugusabye wese uhita umuha? Oya, ntabwo abantu bose ntabwo ari guhera ku ngubahe, urubanza nawe ukareba. Kandi unafite ubushobozi uha wa wundi ubona afite ikibazo koko ko kigaragara. Nabwo utayafite wa wundi ufite ikibazo umwihora nyine ukagenda kuko ntago ubu yafite. Kuko hari n'abantu bacuruza bafite ikibazo cy'ubumuga akaba ari impumyi, ariko akabasha gukora ku mafaranga akaba yicayeho ngaho n'agakarito acuruza utuntu kandi akabikora. Rero n'abari babaciye ku muhanda babasha kuba bafonda agakora ubucuruzi bugufiya cyacika. None se uretse abangaba tubona mu mihanda, hari abaza mu ngo cyangwa ahandi hahurira abantu benshi? Baraza nabo baraza, ariko hariho igihe nk'uko yanakomanze hariho igihe utanamukingurira ukamwihorera. Ariko bariya bo bamaze kubona akajagari kuko bariya babamo n'abajura, ushobora kumukingurira agahita ajya kwiba. Ese mubona iyi myitwarire ikwiye? Ibijyanye no gusaba ni uko abantu bananiye gukora inshingano bafite, iyo baba bazikora ntibakabibonye basabiriza, kuko ibyo ari byo byose aho ngaho basabiriza hari aho baba.
bapfuye kuba rero badashobora kuba bakwitwa ku izo nshingano bazikoze zatuma nyine uburyo gusabiriza bugomba kugenza gute bubaho ariko iyo ikintu gikomeje kureberwa abantu bagera kumva nta kintu gitwaye bikaba umuco uyu munsi wa none rero simpamya yuko hari ku bandi buze gusaba kanyuma biraza gukora ko iyo ngeso ndi bugenze gute ndi bwikora nunyima ndajya ahandi kuki se wumva ko utafasha mu gihe imana uwo munsi yagushoboje niyo mpamvu uyu munsi wa none utakimenya n'ukeneye ubufasha cyangwa utagenje gute utambaye kandi ikindi buriya ntabwo bikwiriye yuko umuntu wundi akwiye kuza gusaba hari akwiye ko abantu bakwiye kugira umutima wo kumva ko hari abababaye ahubwo babegere bagenze gute mu gihe ugise uti hari abatagenzwa na kamwe hashobora kuza aje gusabiriza ariko hari n'ibindi bimugenza abafite gahunda yindi yahiye utazi nyine ugasuduka nyine utazi nabyo kuko byagenze njye gutanga ariko njye gutanga umwenda nyine wambaye umugore wambaye imyenda yabwiye ati uzayiha abantu bize njye arambwiye ati genda yitwiko wamenye ko abantu bazi kuko hari abantu bafite ibyo bazira kandi oya buretse nawe kuducika ngwino tuganire unganira abagenzi bawe mu bitekerezo bari gutanga kukureba kuri imwe mu myifatire y'abasabiriza aho bamwe bagaragaza ko bisigaye byarahinduye isura aragusaba utagira icyo umuha akaba yagutuka cyangwa se akakubwira amagambo ashaririye wowe ubona gute hari usabiriza by'uko biri ngombwa akeneye kugufasha ariko harimo abasabiriza ingeso oya ukimurana no mu jisho burya biba byiza iyo umuntu muvugana munareba kumenya ukuri kumurimo ariko nk'umuntu uza akagusaba ejo n'ejo uyu munsi ejo akongera kugaruka gutyo kubona ko ari ibintu by'ingeso ariko mu by'ukuri nayo hariho umuntu ureba ukabona ko akwiye uko gufasha nishimwe honore mu kiganiro ejo ikiganiro mugezwaho kubw'umuryango ejo yufeko kikaba gitambuka ku ijwi rya Amerika byaba byarakubayeho umuntu akagusaba ukabura icyo umuha hanyuma akaba yakuka inabi mpuye n'umuntu ansabye mubwiye ko ntacyo mfite arambwira ngo ni nkapfe nk'undi muntu yabashije kuvuga izi ntabwo bikwiye sinzi ikintu kirimo kubitera niba ari uburere buke niba ari uku gusaba bahinduye umwuga ntabwo naba nzi impamvu hari umuntu usaba ubona adakwiriye guhabwa umuntu ni muzima afite imbaraga ni umusore usibye n'umusore ni inkumi ni wa muntu uri fiti noneho ubundi guha umuntu uko ugenda umuha filomezire umuntu ageraho akabigira nk'umwuga akumva ko azajya arya adakoze ahubwo azajya arya ari uko asabye ubwo twari dukwiye kujya tureba n'abo duha niba icyo kintu wagikeneye n'ubundi no gusaba ni ingeso mbi bamubwiye ko ntaryo mfite kandi koko ntaryo nari mfite ntabwo ubuze najya kwikopesha kugira ngo mpumure turi muri gare ya Nyabugogo ni gare ihurirwamo n'abantu batandukanye dukomeje kugenda tuganira ku nsanganyamatsiko igaruka ku myitwarire ya bamwe mu basabiriza aho bashobora kutanyurwa n'ibyo ubahaye cyangwa se wa utagira icyo ubaha cyangwa se wabima kubw'impamvu runaka bakaba bagutuka cyangwa se bakakubwira nabi nibyo bamwe bakomeje kugenda badusangiza aha uwo rero niwe wa wundi waragize ingeso udasaba mu by'ukuri akwiye bwa ufasha aba ari gusaba murasaba iki kugira ngo habe hagire igikorwa bikwiye ko umuntu azajya areba uwagiye guha niki uwagiye guha ameze ati uwagiye guha se arakwiriye ese umuntu nanone hari igihe umuntu akwaka ubona akwiriye ariko iyo nta bushobozi ufite ukumva usigaranye ipfunwe ukumva usigaranye agahinda uba ntacyo ufite cyo kumuha ariko hari n'undi usaba ukabona yarabigize umwuga ari nk'uko umuntu afata agataro akajya kuzunguza ari nk'uko umuntu abyuka mu gitondo ajya ku biro nk'uko nawe w'umunyamakuru ubyuka uti isaha n'inshike reka njye mu kazi nawe akumva ko ariko ka kazi kakomeye n'umuntu ukatura abona umuntu atarwaye ugatuza ukamwihorera ko umuntu bitewe n'ukuntu inzara iba iri kumwe yabuze ikintu yakora ntabwo ati n'ubundi ni ngombwa ko ari akagutuka ku makumyabiri kandi ku bushake kuko umuntu byagusabe agutuke kubera nta n'ikintu kigaragara ufite wanamuha nawe ubwawe niwihagije
none yagusaba wa mwima wera bitewe ko nakintu ufite akaba yaragutugata kubigira nabi cyane none bitabiga kandi bakaze tugasanga arakubabaje cyane ibyo bintu ndumva leta leta yabikurikirana rwose abo bantu kisha na kisha bari abantu nk'abana bato yo bakabasubiza bo mu mashuri ibyo baca ibintu byo gusabiriza gukenya ubusanzwe mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda mu ngingo ya 285 yavugaga ko gusaba bihanishwa igifungo cy'iminsi 8 kugeza mu mezi 3 igihano kigashobora kwiyongera kugeza ku myaka 5 bitewe n'impamvu komeza cyaha kuri ubu hari abasanga kuba itegeko rihana umuntu usabiriza ryarakuwe mu bigize icyaha nabyo byatije umurindi abasabiriza kuko babikora nta tegeko bikanga ko ribahana nge ndishimyonore iki ni ikiganiro ejo nguko rero dushimiye cyane abagenzi bategera imodoka muri gare mpuzamahanga ya Nyabugogo baganira mugenzi wacu Ishimwe Honore ese mwimubona hakorwa iki kugira ngo umuco gusabiriza ucike mutwanikire rero munyuze kuri nimero yacu ariyo 0787581411 cyangwa se 0772082232 ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose nukwandika ejo youth eko mu ijambo rimwe ubundi dusangiza igitekerezo cyawe turaza kucyakira mugiye kandi muri kohereza ibitekerezo byanyu reka twumve agace ka 34 k'ikina mico tambagira utekanye duherukana tigisa yivumbura avuga ko iby'ubumwe bw'abanyagatako n'abanyamuhira atabikozwa kuko yakuze bamwigisha ko umwanzi ari umwanzi ndetse agenda higira Patrick na Zahabu Nirere na wabwira Rufredik inda na virusi itera sida yamuteye bigiye kuba intangiriro y'ibibazo bye bimeze bitubu nimukurikira umukino Uiteka mana nyizwe uiteka himbar habwe cyubayo habwe shimwe mana ari kumana ishobora byose eslima ubazaba umusirikare azaba umupolisi se azaba umwubatsi se azaba iki koko mana we shimbirwa Yesu ratakuzwa abantu bamwiza umva ndikwibaza ku mwana wacu ibintu bidashira azarongora umuzungu semaye azibesha arongora umunyamuhiritsi ngo oya ariko ntabwo yabikora burya abana babahunga kenshi nero base bateye nabo niyo batera umva zabanza mutangira kivuka buri munsi nzajya muha amasomo y'ububi bw'abanyamuhire azakura yaracengewe neza neza ariko sizo nzagukomeza kunywa ubundi n'iziki turaje kwa muganga nuka inzoga Ahareka nekiraho da. Nekiraho nyine. Nahembaga nkakabya kanisha kiraga gasamusa. Nange ndushaka mana isomere. Eh. Usome gake mukapa ko uramenye ni wongere gusinduta ko nkuko zo wabirindutse wasinze. Si wese wanyemeje uburyo tugomba kunywa iza yose tukishimira gahungu kacu. Kusurumva ariko sana ko zira. Ega byari bikwiye kibaso. Ariko uziko ndarimaze imyaka irenga 20 nifuza gahungu wa. Kago wae. Ahubwo se ko katateye tugere none nabwo kamenya ko mari. We. Kweba gakukaje. Doro kuno gahamagara unjomba gorino cikunda we. Ariko se wa mugani ko kadatere tugiye. Mfasha kitonze. Ubusuko horoseka. Urugenda se. Sheri. Ni dutahano neho. Urekiriya hene kibage. Doro giye twahereye dushaka kwibaga ngo tuyicuruze bigapfa. Buriya ni Imana yashatse ko tubikira ibyishimo byacu. Umva cyatugende. Cyatugende tujye kwa muganga tuze kare tubone uko tuyotse. Ana Maria aramwaye. Aramwaye umve ngo aramwaye. Ubuse ntigira inama yo kumwarika sinari kuzapfatiza ubuse. Umva ye. Ubuse ubuse se nta mukobwa ufite. Mukobwa samasiki. Umva re. Se twari kumwe je abanyagatako bavuga ko umukobwa wawe yabonye akazira. Cyangwa wibagiye ko bari abagore babivugaga babana na Christina muri cooperative. Ibyo birabareba yewe. Tugende. Munda yawe uhetse micyubaro sha. Ariko gahise gatera umugi. Bita umuhungu. Umva mubwire. Ni wibagirwe kugira muganga ngo kurebere igitsina cy'umwana. Nuko tubizi neza ko hari agahungu ariko na muganga agomba gushyira hano. Tuzabyina neza dutambutse. Tuzapamba cyane tanana. Tirinde mungeri zose. Patri, narakubwiye ngo ujye ubyuka ujye ku ishuri wishyiremo ko nakiba muri iyi nzu. Mbwira ku rugi none aha ngaha.
Ndavuga nti nibisanzwe reka nze nkurebe
wa muntu wese kugera ngo ibyiza bibura kidobya byagenze biteze uribuka ko nari nakubajije iby'isambu ya zahabu yasigiwe na mwene mama Esther ukanshakira amakuru yose kwizunguruka turema mu kize rero natumije mukuru wanjye nkuru nziza ngo mbanze mbimuganirize amazi impamvu yashyize ku isoko isambu ya mushiki wa Esther Eshuti mudu teza matwi mu masegonda make turaba tugize ku isaha ya saa 12 umwanya mukurikira ikiganiro dusangira ijambo mwakoze kubana natwe kuri mikoro mwari kumwe na Venuste nshimi imana You've been listening to news and information in Kirundi and Kinyarwanda from the Voice of America in Washington.